umunsi wa makumyabiri n'umunani bisaba igihe buri kintu cyose ku isi cyagenewe igihe cyacyo umubwiriza igice cya gatatu umurongo wa mbere Nzi ntashidikanya ko imana yatangiye umurimo mwiza muri imwe izakomeza kubafasha gukurira mu buntu bwayo kugeza igihe umurimo yatangiye muri imwe uzaba urangiye kuri wa munsi ubwo yesu kirisito azerekanwa abafilipi igice cya mbere umurongo wa gatandatu nta nzira y'ubusamo ibaho igeza ku kigero gishyitse cyo gukura bidutwara imyaka ngo dukure tumenye ubwenge kandi bitwara amezi kugira ngo imbuto zikure zere n'imbuto z'umwuka nuko zikura gukura ukagira ingeso nk'iza kristo si ikintu ushobora kwihutisha gukura mu bugingo kimwe no gukura ku mubiri bitwara igihe iyo ugerageza kwihutisha guhisha kw'imbuto zitakaza uburyoye muri amerika inyanya kenshi bazisoroma zitarahisha kugira ngo ze kwangirika iyo bazitwara bazijyanaho zicururizwa mbere yo kuzigurisha bazitera umuti wa sewo kugira ngo zihite zitukura ntizihishije bene izo nyanya bateye uwo muti ziraribwa ariko ntabwo zigira uburyohe nk'ubw'inyanya baretse zigahishiriza ku giti cyazo buhoro buhoro igihe twe twifuza gukura vuba imana iba yifuza ko dukura mu mbaraga kuko imana yita ku buzima bwacu iburebera mu gihe kitagira iherezo kandi ibutegurira kubaho iteka ntabwo ijya igira ubwira rani adamu ziyigeze kugereranya uburyo dukura mu mwuka n'uburyo ingabo z'abibumbye zakoresheje zigarurira ibirwa byo mu nyanja ya pacifica y'amajyepfo mu ntambara ya kabiri y'isi ubwa mbere babanzaga guca intege umwanzi barasa ibisasu bya rutura ku birindiro bye bakoresheje amato manini yari mu nyanja nyuma agatsiko gato k'abasirikare kakomokera kuri icyo kirwa kagafata ibirindiro bagafata agace gato gusa k'icyo kirwa bakakigarurira nyuma bamara gukomeza aho bafashe bagatangira kugenda bigarurira utundi duce tw'ikirwa cyose agace ku kandi amaherezo ikirwa cyose bakazakigarurira ariko kenshi barwanye intambara z'injyanamuntu adams rero agaheraho agakora iki kigereranyo mbere y'uko kristo yinjira mu buzima bwacu cyagiye twemera kwihana arabanza agaca intege kwigomeka kwacu yohereza mu buzima bwacu ibibazo biturenze nubwo hari bamwe bakingurira kirisito inshuro ya mbere iyo akomanze ku rugi rw'umutima wacu benshi muri twe babanza kwanga ndetse bakihagararaho ni nkaho mbere yo kwihana twabona itangazo rivuye kuri yesu rivuga ngo dore mpagaze ku rugi kandi ndarase ibisasu biremereye iyo wiyemeje gukingurira umutima wawe kirisito ubwo imana ibibonye ibirindiro mu buzima bwawe ushobora kwibwira ko ubuzima bwawe bwose wabuhaye imana ariko mu by'ukuri burya hari ibice byinshi by'ubuzima bwawe nawe utazi uko biteye ibyo uhi imana mu buzima bwawe nibyo wamaze gusobanukirwa mu gihe runaka ugezemo ibyo ntacyo bitwaye iyo kirisite amaze kubona ibirindiro mu buzima bwawe atangira urugamba rwo kubahoza ubuzima bwawe bwose kugeza igihe yigarurira ibice byose ntihazabura intambara n'urugamba ariko nta gushidikanya ko amaherezo hazabaho kunesha imana yasezeranije ko iyatangiye umurimo mwiza muri imwe izawusohoza kuba umwigishwa ni rwo rugendo rwo kugenda uhinduka ugasana kirisito bibiri rero ngo kugeza igihe tuzagera ku kigero gishyitse ni ukuvuga ikigero cyo gukura ukageza ku gihagararo cya kirisito gusa na kirisito niyo ntego nkuru y'ubuzima bwawe ariko ni urugendo ruzamara imyaka yose yo kubaho kwawe twamaze kubona ko urwo rugendo rugizwe no kwizera biva mu kuramya imana kugira aho ubarizwa kuko kugirana ubusabane n'abandi guhinduka kuko kuba umwigishwa wa kirisito buri munsi imana ishaka kurushaho gusa nayo. mwatangiye ubuzima bushya mugenda muhindurwa bashya kandi ngo muse n'ishusho y'uwabaremye twaba iki gihe cyacu duhangayikishwa no kwihuta nyamara imana yo icyo yitayeho ni ukubona twunguka imbaraga no gushinga imizi kuruta kwihuta Twe dushaka ikidukemurira ibibazo vuba dushakisha inzira y'ubusamo igisubizo cy'ako kanya twifuza kumva inyigisho amahugurwa cyangwa ikindi cyose twanyuramo maze ibibazo bikayoyoka nk'umwotsi ibishuko ntibyongere kubaho maze tugakura ako kanya tutongeye kuruha ariko gukura kwiza ntabwo kuva mu kintu kimwe kikubayeho kabone niyo cyaba kirimo imbaraga cyangwa amarangamutima menshi gukura biza buhoro buhoro intambwe ku ntambwe ibi rero ngo ubuzima bwacu bugenda buva mu bwiza bukagenda burushaho kurabagirana uko imana igenda yinjira mu mibereho yacu natwe tukarushaho nayo. Kuki bisaba igihe kirekire bigezaho nubwo imana yashoboraga ashoboraga kubitegeka tugahinduka mu mwanya muto yahisemo kuturera buhoro buhoro yesu iyihe igihe gihagije ngo asohoze umurimo wo kuduhindura abigishwa be nyakuri nkuko imana yahaye abisirayeri guhindura igihugu cy'amasezerano ni ruto ni ruto kugira ngo bitazabagiraho ingaruka niko natwe ihitamo gukorana natwe agatambwe gato ku kandi ku kigukura no guhinduka bidutwara igihe kirekire hari impamvu nyinshi iya mbere turabiga badafata vuba kenshi dukenera gusubira mu isomo rimwe inshuro mirongo ine cyangwa mirongo itanu ngo tube twarifashe by'ukuri ikibazo kigahora kigaruka natwe tugahora tuvuga ngo o kandi ibi si namaze kubyiga ariko imana iturusha kumenya ibidukwiriye amateka y'ubwoko bwa israel atwereka neza uburyo twibagirwa vuba amasomo imana atwigishije tukisubirira mu myitwarire yacu ya mbere dukenera guhora dusubira mu byo twize mbere iya kabiri hari byinshi tugomba kwiyambura abantu benshi bajya kureba umujyanama bamushyiriye ikibazo bwite cyangwa ikibazo cy'imibanire n'abandi cyarashoye imizi imyaka n’imyaka imyaka noneho bakamubwira ngo nshakire umuti wavura kandi ifite isaha imwe gusa mu butamenya bwabo bakibwira ko hari umuti wihuse wo gukemura ikibazo cyabaye inganzamarumbo kubwo imyaka kimaze ubwo ibibazo byacu byinshi n'ingeso mbi turwana nazo atari ibintu bivukiyeho uyu munsi byaba ari ukwibeshya twibwiye ko bishobora gukira mu kanya gato nta kinini nta sengesho nta nyigisho bishobora guhindura mu mwanya muto ikibi cyashoye imizi imyaka myinshi bisaba umurimo ugoye wo kubisenya no kubisimbuza ibyiza bibiri byita kwiyambura umuntu wa kera no kwambara umushya n'ubwo wahawe kamere nshya igihe wihanaga uracyafite ibisigisigi by’ingeso za kera imitekerereze n'imikorere bikeneye gukurwaho no gusimburwa iya gatatu dutinya guhangana n'ukuri kw'ibyacu nigeze kuvuga ko ukuri kuzatubatura ariko kubanje kutubabaza ubwoba bw'ibyo twakwivumburamo turamutse dutinyutse kureba ingeso mbi ziri muri kamere yacu butuma tuba muri gereza wo guhora duhakana ibituriho iyo twemereye imana ikamurikisha umucyo wayo ku mafuti yacu ikerekana ibitunesha n'intege nke zacu ni dutangira kugira icyo tubikoraho niyo mpamvu udashobora gukura niba udafite umutima wo guca bugufi no kwemera kwigishwa iya kane gukura birababaza kandi bitera ubwoba ntiyashobora kubaho gukura hatabayeho guhinduka Nta guhinduka kutagena n'ubwoba no kugira ibyo uhomba kandi ntushobora guhomba ngo we kubabara buri mpinduka yose ijyana no kugira icyo uhomba ugomba kureka inzira zawe za kera kugira ngo ugendere mu nzira nshya duhora dutinya icyo gihombo kabone n'ubwo izo nzira za kera zatuzaniraga gutsindwa tuzikomeraho kuko nk'inkweto zishaje nibura ziba zaratoye kandi tuzimenyereye kenshi abantu bakibaranga ku rufatiro rw'amafuti yabo turavuga ngo dore uko nge nteye cyangwa ngo mwumfate mucyo jye nuko ntoye ubwoba bwihishe nyuma y'iyo myifatire ni ukwibaza ngo ubu se ninde kuri uyu muco iki gikomere cyangwa inyigese mbi nzahinduka nte kandi bene ubwo bwoba nta kabuza buzadindiza imikurire yawe iya gatanu imico mishya itwara igihingwa ifate ujye uzirikana ko kamere yawe ari igiteranyo cy'akamenyero mu bintu byinshi ntushobora kwigamba ko uri umunyengeso nziza niba utagira akamenyero ko kugira neza uhagira akamenyero ko kugira neza utanabitekereje ntushobora kuvuga ko uri inyangamugayo niba udafite akamenyero ko kugendera mu mucyo kuba umugabo adahemukira umugore we kenshi ntibimugira umwere nako gake kamugira umuhemu akamenyero kawe niko kakugira icyo uri cyo hari uburyo bumwe gusa bwo gukura mu ngeso zituma ugira kamere nk'iya kirisito ni ukuzishyira mu bikorwa kandi ibyo bisaba igihe nta kamenyero gakurira muri wowe ijoro rimwe niyo mpamvu paul yihanangirije timoteo ngo ibyo ujye ubizirikana kandi ube ari byo uhugukiramo kugira ngo kujya imbere kwawe kugaragarire abantu bose iyo ukoze imyitozo wimenyereza ikintu amahereza ugera aho ukakimenya neza kwitoza nibyo bibyara kamere nziza n'ubushobozi ibintu byose ukora ngo bikuzanire kamere nziza nibyo twita imyitozo mu by'umwuka kandi hari ibitabo byiza bishobora kugufasha muri ibyo wirinde guhubuka uko ugenda ukura mu mwuka hari uburyo bwinshi bwo gufatanya n'imana muri urwo rugendo wizere ko imana irimo gukora mu buzima bwawe kabone n'iyo utabyumva gukura mu mwuka ni umurimo w'igihe kirekire agatambwe kamwe icyarimwe utegereze ko ibintu bizagenda bihinduka bibiri ravuga ngo buri kintu cyose mu isi kigira igihe cyacyo nk'ibiba n'isarura no gukura kwawe bigira ibihe hari igihe ubona gukura kwihuse kandi mu gihe gito ibyo bisa n'igihe cy'imvura akenshi bigakurikirwa n'igihe ibintu bigenda buhoro kandi hakaza ibigeragezo igihe cy'iki cyangwa cy'imbeho ese waba ufite ibibazo akamenyero n'ibikomere wifuza ko bivaho mu buryo bw'ibitangaza ni byiza gusengera ibitangaza ariko niba uzagutangaze ntusange ibisubizo byawe ari uguhinduka buhoro buhoro nyuma y'igihe umugezi utemba buhoro ariko ufite amazi adakama uca imikoki mu rutare rukomeye kandi ugahindura ibishyinga by'amabuye bikavamo intosho nyuma y'igihe urugemwe ruto rurakura rukavamo igiti cy'inganzamarumbo kigeze mu metero cumi n'izindi ugira ikaye wandikamo amasomo wize ntabwo nkubwira kugira ajenda wandikamo ibyo wanyuzemo byose ni ukwandika gusa amasomo mashya wize Wandika ibintu bishya wahishuriwe cyangwa amasomo y'ubuzima imana yakwigishije haba kuri wo ubwayo kuri wowe ubwawe ku buzima ku mibanire ndetse n'ibindi byose ubyandike kugira ngo ujye ubyiyibutsa kandi ushobore kubyigisha abazaza nyuma yawe impamvu tugomba guhora twiga amasomo amwe nuko tuyibagirwa guhora usoma aho wanditse amasomo imana yakwigishije bizakurinda imibabaro no kwicuza bitari ngombwa ibi rero navuga ngo niyo mpamvu dukwiye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo wihanganire imana kandi nawe wihanganire kimwe mu bintu bishobora kudutera umujinya mu buzima nuko gahunda y'imana kenshi idahura n'iyacu kenshi twe tuba dushaka kwihuta imana itawe ishaka ushobora kumva ucikse intege kuko ubona ntaho ugera mu buzima ujye uzirikana ko imana itagira ubwira ariko ntabwo igikererwa izakoresha igihe cy'ubuzima bwawe cyose kugira ngo igutegurire umuhamagaro wawe wo mu buzima bwiteka biba yuzuye ingero z'ukuntu imana ikoresha igihe kirekire mu gutegura kamere y'abantu cyane cyane abayobozi yakoresheje imyaka mirongo inani ngo itegure monsi imirongo ine muri yo imutegurira mu butayu iyo ni iminsi ibihumbi cumi na bine magana atandatu Mose yamaze ategereje yibaza ati ariko igihe kizagera ryari imana nayo igakomeza ikavuga iti nonaha hari ibitabo byinshi byanditswe abantu bakunda ariko wareba neza ugasanga ibyo byigisha bihabanye cyane n'ukuri nta banga ribaho ryo gukura vuba mu mwuka cyangwa ibanga ryo guhumiriza ugahumura amaso wahindutse intungane iyo imana ishaka kurema igihumyo ijoro rimwe rirahagije ariko iyo ishaka igiti cyo kubazamo imbaho ikoresha imyaka ijana imitima ifite imbaraga ikurira mu ntambara imiraba n'ibihe by'umubabaro ujye wihanganira iyo nzira yakuba tugira inama agira ati ntukagerageze gusohoka mu kigeragezo icyo ari cyo cyose mwihuse mu gihe kibanze kirangize umurimo wacyo muri mwe kugira ngo mutunganwe rwose mube mushyitse mutabuzeho na gato ntucike intege igihe umuhanuzi uzaba kuki yari yihebye kuko yabonaga imana itarimo kwihutisha ibisubizo nibwo imana yamubwiye ngo ibi nteganya gukora ntibizahita biza buhoro buhoro nta shiti nta gutegwa igihe kiraje ubu ubyo weretswe bizasohora nubona bitinze ntuzarambirwe kuko kuza ko bizaza ntibizahera ubitegereze wihanganye ntabwo bizakererwaho n'umunsi n'umwe iyo ibintu bitinze kuba ntibiba bivuga ko imana yabikuyeho ujye uzirikana urugendo urangije uko rungana we guhangayikishwa n'aho ushyigaje kugenda ntabwo wari wagera ku kigero ugomba kuba uriho ariko nta n'ubwo ukiri ku kigero wahozeho mu myaka yashize hari igihe hateye imodoka yo kwambara imyenda iriho ibipesu byanditseho izi nyuguti ngo p b p g i na fa wa ma ya bivuga mu magambo y'icyongereza purizi bi pesheni godi izi noti finishi wivu mi yedi bivuga ngo mu bimwe ntabwo imana yari yarangiza kuwutunganya imana nawe ntirarangiza kugutunganya nuko rero komeza ujya imbere n'ikinyabujonjoro rero cyarakururutse kinjira mu mpuge ya nowa ku kudacika intege gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye ingingo yo kuzirikana nta nzira y'ubusa mu rugendo rwo gukura umurongo wo gufata mu mutwe imana yatangiye umurimo mwiza muri imwe kandi icyonzi ntashidikanya ni uko izawukomeza kugeza iwurangije ku urya munsi Yesu ukirisito azerekanwa abafilipi igice cya mbere murongo wa gatandatu ikibazo cyo gutekerezaho ni hehe mu mikurire yanjye mu mwuka nkeneye kwihangana no gukomeza umurego